Wagira ngo afite agafirimbi nk'akanuza. Ntigerayo. Ntigerayo rwose. None se zati nicyo mwapfuye koko? Ariko se reka nkubaze, umugore yakwishima gute utamurongora neza, utamuha amafaranga? Uwo mugore yakwishima iki? Yaba ari bwoko ki? Umubwiye ati kuki utabikoze gutya na gutya, yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo iki? Nibwo ashoboye kubikora. None se yari kubihinduraho iki? Yari kujya kuyitira se? Mwabiganiriyeho? Tuganira ibiki? None se Jackie, niba warabonye umugabo ko atarakwambika impeta, warabibonye ko yari afite akaboro gatoya, kubera icyo utirutse bukiri kare? Uyu nakubwiye ngo nongere ngusubize. Abagore muratubabaza cyane, muraducurika ku rwego ruri hejuru, ku Oya, buryo Jackie, umuntu subiza ikibazo. Oya, Jackie, Ndi Jackie, kugusubiza. subiza ikibazo kubaza. Ndimo ndakigusubiza, ndi kugigusubiza, nyumva, ntega amatwi. Iyo Vuga. umugore ari mu rukundo, iyo umugore ari mu rukundo cyangwa umukobwa, ntabwo ibyo byose abyitaho, arasara. Wakunze Urumva? Noneho wakunze Iyo umugore ari mu rukundo arasara. Wakunze umugabo w'akaboro gatoya. Ntabwo ari ukuvuga ngo, ntabwo ari ibyo ngibyo, man. Njye nyiri mu rukundo ntarabona umuntu nyamuntu ntarabona ubumuntu bwiwe nyine, ubugome bwe ntarabona. Urumva, nkarenzaho, nkareka kuvuga, nkarenzaho. Murumva icyo kintu? Murabyumva? Areka kuvuga nkarenzaho, ariko niwe wishyiriye ibintu hanze. Yavuze ngo Jackie naramunaniye. Wari kunshoboza iki wowe Steven? Wari kunshoboza iki? Ni igiki wari kunshoboza? Amafaranga ugira se? Imitungo ugira se? Urukundo ugira se? Impuhwe ugira se? Man, reka mubwire, abantu mujya mwemera ko turi abantu, muhinduka nk'igihu. Urumva? Ibyo washakaga wari ubikeneye, waje uri kuri mission. Uwagutumye umubwire ngo Jackie yananiye kumutera inda, namuteye inda, nzamufata iki. Jackie yananiye, nasanze kugira ibintu bibi mukorera bita. Ikindi, ugenda umubwire ngo Jackie ni isasu, sinamushobora, kuko imigambi mwantumye kujya kumukorera byaranze, ntabwo yamufata. N'Uwiteka ushobora byose, uyu mushiki wacu Jackie rwose umugenda imbere, umugenda imbere, urebe ukuntu wamuhindura, kuko nta wamuhindura, nta n'icyamuhindura uretse imbaraga zawe wowe Uwiteka Mana Nyagasani. Uyu mukobwa rwose ari gusebya Abanyarwandakazi, arabandakaje ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Mana Nyagasani, murambitse mu biganza byawe Jackie, ugira icyo. Jackie ni umusengeri, ni uwo gusengera. Nta mwari w'u Rwanda bagakwiye kujya hariya imbere y'abantu watinyuka avuze ngo ntabwo bamurongora neza. Murakoze.